ikaze mu cyegeranyo cyacu cy'uyu munsi, aho tugenda tukugezaho amakuru y'ibyamamare atandukanye. Uyu munsi twagutegura icyegeranyo aho tugiye kukugezaho amakuru y'umuhanzikazi w'umunyamerika. Uyu nta wundi ni Rihanna. Rihanna yabonye izuba ku itariki 20 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka w'1988. Uyu munsi Rihanna afite imyaka 35 y'amavuko. Rihanna amazina ye y'ukuri yiswe n'ababyeyi ni Robin Rihanna Fenty. Fenty ni izina ry'umuryango, izina rya se umubyara. Ise wa Rihanna bamwita Ronaldo Fenty. Nyina bakamwita Monica Braithwaite. Ise wa Rihanna yavutse ku itariki 13 z'ukwezi kwa munani mu mwaka w'1954, avukira ahitwa Caribbean hani muri Barbados. Naho nyina Monica Braithwaite yavutse ku itariki 5 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1969, avukira ahitwa Guyana ahari mu majyepfo ya Amerika ku majyaruguru y'inyanja ya Atlantique. Mu yandi magambo, Monica Braithwaite umutware we Ronaldo Fenty amurusha imyaka 15 y'amavuko. Uyu munsi Rihanna afite abavandimwe 5, aho bahuje nyina na se ni Rajad Fenty na Lori Fenty. 3 basigaye ni Candy Fenty, Jamie Fenty na Samantha Fenty. Abo ni abana isi yabyaye hanze. Rihanna yavukiye muri Amerika y'Amajyepfo ahitwa Barbados. Barbados ni igihugu cy'ikirwa gifite ubuso bungana na mayiro 166 kare. Umurwa mukuru wa Barbados ni Bridgetown. Rihanna yatangiye umuziki mu mwaka wa 2005. Rihanna yari afite imyaka 17 y'amavuko yonyine. Muri uyu mwaka wa 2005 Rihanna nibwo yahise asohora alubumu ye ya mbere yita Music of the Sun. Iyi alubumu yari indirimbo nyinshi zakunzwe nk'iyitwa The Last Time, On The Replay. On The Replay yatumye Rihanna amenyekana cyane. Icyo gihe Rihanna alubumu ye ya mbere yarakunzwe cyane ku buryo yahise iba iya gatatu kuri Billboard Hot 100. Mu mwaka wa 2006 Rihanna yasohoye alubumu ya kabiri ayita Girl Like Me. Yari iriho indirimbo nyinshi zashimishije abantu nka Ride and Faithful ndetse na Brick Love. Bidatinze mu mwaka wa 2007 Rihanna yashyize alubumu ya gatatu hanze ayita Good Girl Go Bad. Iyi alubumu yari indirimbo nyinshi zakunzwe cyane nka Umbrella, Disturbia ndetse n'izindi. Umurava n'umuhate Rihanna yari afite byamuteye gukundwa n'abantu batari bakeya ku isi, maze ibyo bikamwongerera imbaraga zo gukora cyane. Mu 2009 Rihanna yahise ashyira indi alubumu hanze ayita Rated R. Ibi byatumye abantu bibaza nimba Rihanna hari umuntu yaba ahanganye nawe, birabayobera. Bidatinze mu 2010 Rihanna yahise asohora indi alubumu yitwa Loud. Iyi alubumu yari igizwe n'indirimbo nziza zakunzwe nka Why Is My Name ndetse na Man Down. Mu mwaka wa 2011 nyuma ya Loud, Rihanna yahise ashyira indi alubumu ku mugaragaro. Iyi alubumu yayise Talk The Talk, yari igizwe nayo n'indirimbo zamamaye nka Rock Me Out ndetse na We Found In Love. Ibi byakomezaga kuzamura Rihanna izina ndetse akagenda arushaho kumenyekana mu bice by'isi bitandukanye. Mu
mwaka w'ibihumbi 2012 Rihanna yashyize indi album hanze ayita Unapologetic. Iyi album ikaba yaraciye ibintu bitewe n'indirimbo nziza zari ziyigize, indirimbo nka Diamond. So alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Iyi album yatumye Rihanna aca agahigo aba uwa mbere kuri Billboard Hot 100. Iyi album kandi yari iriho indirimbo Rihanna yakoranye n'umuraperi Eminem, indirimbo yamamaye yitwaga Love the Way You Lie. I love the way you lie. I can't tell you what it really is. I can only tell you what it feels. Si ibyo gusa kuko Rihanna ni umwanditsi, akaba umuririmbyi, akaba n'umukinnyi w'amafilime. Filime twavuga nk'iyitwa Battleship yasohotse mu 2012, Rihanna yakitinzemo nk'umubyinnyi. Si iyo gusa kuko no mu 2017 hasohotse filime yitwa Valerian and City of Thousand Planet Rihanna yakinnyemo. Break. Get to the gun. Fire. Uyu munsi Rihanna afite ibihembo agiye akura mu marushanwa atandukanye nka Grammy Award 9, American Music Award 13 ndetse na Billboard 24. Ikindi wamenya nuko Rihanna afite amafaranga angana na biliyoni 1.4 y'amadolari y'Amerika. Uyu munsi Rihanna akurikirwa na miliyoni 120 kuri account ya Instagram. Ugereranije n'umubare w'abaturage batuye u Rwanda waba ku inshuro 9 kugira ngo bangane n'abantu bakurikira Rihanna kuri Instagram. Ndagushimiye wowe twabanye muri iki cyegeranyo, mwibutsa gukanda subscribe nimba utarayikanda kugira ngo n'ibindi byegeranyo byacu bikugereho. Naho njye ndacyari Baruma. Thank you for watching this video. Please subscribe, share, like and comment. We love you.